Ndabasuhuje cyane inshuti zacu, kuko bisanzwe ni hano Iwacu Talk, Intwari RTV 1. Wowe wakoze subscribe, turagusuhuje kandi uri umuntu w'ingenzi tuzirikana umunsi ku wundi. Mbifurije amahoro n'imigisha bibe mu byanyu ibihe byose. Kuko bisanzwe, murabona ku masikirini yanyu turi kumwe n'abashitsi ntibasanzwe kuri ino channel yacu, ariko kandi bagiye kubibwira, hanyuma duhite dukomeza ikiganiro twabateguriye. Mwibwirane kuko bisanzwe. Murakoze cyane. Amazina ni Butoto. Murakoze cyane. Ku mazina ni Bukuru Jacques. Yes, Bukuru Jacques na Butoto Jean d'Amour nibo twakiriye hano muri studio zacu. Ni Jean d'Amour? Ama Kibonge. Cyangwa Kibonge. Kibonge na Bukuru Jacques nibo twakiriye muri studio zacu. Muhawe ikaze, turabakiriye. Murakoze cyane. Ndibaza ko ubu ari ubugira kabiri tubakiriye hano muri studio zacu. Yego. Tubahaye ikaze rero mu kiganiro tugiye gukorana namwe cy'iminota mike cyane, hanyuma duhite dusoza nk'uko bisanzwe. Rero inshuti zacu, twabateguriye game nziza cyane, game tugiye gukina iri buze kubashimisha. Wowe gusa ntukureho urushinge, utere agatebe hariya, hanyuma uze gukurikirana ino game tugiye gukina. Rero uko game yacu iteye ni uku: iri ni igi mfite, nda namwe muraribona, ni kienyeji. Abantu ntibagire ngo ni rya rindi ry'amezi 2. Iyi ni kienyeji, kienyeji. Abantu batuye muri Kenya barabyumva cyane. Hanyuma iri ni igi mfite. Rero game yacu iteye gutya. Izi ni tumbler ziri hano ku meza, murimo kuzibona. Hanyuma iri gi tuzoza turishyira hano munsi ya tumbler, hanyuma muri twe uri umenya aho riri azoba adutsinze, utabimenya afite igihano cyo kunywa ikirahure cy'amazi. Uri bukomeze gutsindwa ubwo aranywa ibirahure tutazi uko bingana, ariko igihano ni amazi, ni ukunywa ibirahure 2 by'amazi, hanyuma tugakomeza. Nuko rero game yacu iteye, tuzaza duhumiriza. Nuhumura gutya, uwo batoye ko ari bukine ahita ahumura, nta bintu byo amasegonda ahite atoranya aho ryagitwara ishize. Nimba ari aha, nidusanga yabiyobewe, ikirahure cy'amazi, dispenser ngiyi, uza duhita tumuvomera akanywa. Rero nuko game yacu iteye. Tugiye gutangira. Turatangirira hehe rero? Turatangira kuri mwene data Bukuru Jacques, hanyuma tuze gutya. Nije uheruka. Ni ugufunga amaso kwa murumva. Gufunga amaso, nta bintu byo gutwara iminota myinshi wawitegereza. Ni ukuvuga ngo nibavuga ngo ni wewe, wamuhumura amaso, ubura akantu ino tumbler. Funga amaso. Funga amaso, funga amaso kandi ga biri sérieux. Bukuru, ikirahure c'amazi. Watsinzwe, watsinzwe, watsinzwe. Nakubonye iyi dispenser y'amazi urayimara. Gotomera, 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 faster, faster, gotomera. Amazi meza cyane, amazi ngo ni ubuzima. Inywa soko, inywa, gotomera. Faster, faster. Si umumeraga ngo uranywa gahoro gahoro. Gotomera, gotomera. Yes, twagiye rero. Aho. Man. Twagiye, zana ivere turishira. Twagiye, duhumirize. Utoto ararebye. Utoto, twavuze ngo nta kureba. Kurareba gute? Funga amaso, dufunga amaso, kandi niyo ukurikiye niwumva bakubise amashyi uhite nk'umuntu. Utoto. Watoye ubusa papa. Kandi wewe noneho byakubitiyemo n'ukuntu utazi ushobora amazi. Gotomera faster faster man, faster faster faster. Si akanyanga ganyuramo witonze, amazi ni ubuzima. Turashize. Guys, mwabibonye, nibyo ugezweho, nibyo ugezweho. Bana yanjye, umfashe, umfashe vraiment. Amazi ukuntu ndaza nyashobora. Zakomeye ugacwamo. Twimana. Ariko ririmo. Igi bari kurishyiramo cyangwa indi yuzuye. Ayo kandi ni amasaha ya lunch. Turacyari yogurt powder. Bukuru. Wewe urarara unywa. Uranywa amazi kugeza ariko wa mugani nguko bavuze amagari hari ririmo. Gotomera soko amagi, reka reka reka, amazi ni ubuzima, amazi ni ubuzima. Zongera unywa ndi kuri Noel. Ntabwo muri kuzuza. Oya, Mwana, amazi ya masaha. Oya, amazi ni ubuzima, amazi ni ubuzima. Gotomera, gotomera, gotomera. Masa nitwa Badara arongera Kuravuga ngo twahumirije mu mwana, nta guhumura please. Wallahi. Iyo ni imibu. Wallahi. Iyo ni imibu. Umiriza amazi. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu wetu. Mashallah. Bukuru, ni Bukuru. Ni wewe. Already watoye. Bukuru. Bukuru amaze kunywa amazi. Oh, oh, niwe, niwe. Nkubuye. Gotomera data, amazi ni ubuzima. Amazi ni ubuzima. Kurishisha. Ni je ugezweho. Mungu we, Mungu we. Bino byo batari kurishyira. Mazara ntabwo ari. Abatsinze. Guys, ndabatsinze. Congratulations, congratulations. Great. Successful person. Thank you, sir. Good. Wow, wow, BJD. Dutange. Dutange. Amazi nywaganye. Nawe yenda bisimbutse, reka twongere tuzunguruke kandi Bukuru. Nakubwiye ngo wowe urahwera. Urahwera ugacwa. Reka. Bari kurishyiramo ariko. Reka singiri. Fast fast. Guys, muze kutubwira ko uno mukino mwawukunze, tuzajya tuwukomeza. Aho twagiye. Muhumirize, tugeze kuri Butoto. Humiriza Butoto man. Mwese ko murahumiriza atari mwe gutora mwese. Azahumiriza. Aratsinze. Azahumiriza ugezweho. Iyo mukubitira amashyi. Ahumiriza ugezweho. Aha ni mushaka. Sawa, ni sawa ugezweho. Ni sawa ugezweho. Azahumiriza ugezweho. Oh, azahumiriza ugezweho. Murebe niba ari guhumuriza. Wanyweye bingahe? We unyweye bine, uyu wanyweye bitatu, nanjye kino ni icya gatatu. Nibyo. Nibyo. Bitatu bibiri bibiri. Ubu ni bitatu bibiri. Kandi k'amazi atangiye kundya mu nda. Kandi k'amazi atangiye kundya mu nda. Kandi k'amazi atangiye kundya mu nda. Amazi. Ni irawundi hanyuma. Ukora wihumiriza. Uhumiriza buku. Aho rero bimeze. Ndabona nahumirije. Finish. Humiriza ntacyo, humiriza ngahe urahwera. Ese Wewe amazi uzongera neza unywa amazi kuri Noheli. Ese Gotomera mani. Ntabwo muzi bro. Mani kuri kwishisha nta kanyanga n'amazi asanzwe. Humiriza. Humiriza mani. Humiriza mani. Humiriza mani. Dufite amaso mato nk'ay'Abashinwa. Aradutsinze. Nta mazi unywa. Inzu uhumiriza. Ariko sinorenza ikindi kirahure. Nindamuka nsinze. Umunsi urashiramo yareba noneho. Oya, nahumirije mani. Nije yishe. Abona amazi ageze mu guhera rimwe. Ushize amazi Bari make gushyiramo make. duke, tugiye kongera indi round ya nyuma. Oya, ye. Ushize Amazi yari ushize mu tuzu tungana ujya amazi. Amazi yari yuzuye. Okay, nta mazi yari Oya, yuzuye. ikirahure kirasa n'amazi. So, Washyizemo duke kubera ari wewe. Subiramo game, muzaza amazi gukura mwe. Kandi arangije. Subiramo game, muzasubiremo. Noneho ndahwere. Bazakubwira igihe ufunze. Mbega game. Tumubona ko yuzuye. Aruzuyemo. Ngo yanywa. Ngo Oya, maze se nanjye ndayanywa se. Game ngubu iri. Oh. Twongera indi round imwe. Oya. Hasigaye round. Wasigaye round imwe. Imwe hanyuma. Yo! Kandi utoto ntabwo uri kumeza. Man, ufite amaso ameze nk'ay'Abashinwa. So, kurahumiriza umuntu akagira ngo tuwawure. Man, ufite amaso ameze nk'ay'Abashinwa. So, kurahumiriza umuntu akagira ngo tuwawure. Ni wewe. Ni wewe. Yego, ni jewe. Man, ni wewe. Umiriza man, noneho. Gutya. Urakabikora. Man, ashobora no kuba ari umufumu ukuntu. Ngwino. Wari wayanywa. Si wowe wavuze ngo nsubiremo game sinumva ikirahure. Wowe Oya man, ntayo man. Ntayo man. Itonde umusa. Ayo man, amazi ari kujyana bro. Yakwerekanye na mwoye. Ntayo ndacyariye sinahwera. Ariko Imana ingende wowe ugacwa. Noneho nsinzwe ubu nyine. Papa Zaria. Ugezweho. Amazi twakirongera nk'inka. Ipepa zari, ipepa zari. Nawe amana wowe ufata gutya. Oya. Unga. Subira. Inze. Inze. Ah, bado. Ah. Ngwino. Ariko abantu bataziga kunababa. Mbega mbega mbega. Wapi kabisa. Uza mwana, njyewe wabonye amazi wampaye mana yuzuye. Yuzuye umusa. Azanura. Wowe ibirahure mwe. Ndahereye keretse umuntu abaza kwiruka amariza. Amazi ngoromani biragenda ute? Amazi ararangije. Yamara yose. Gotomera papa sake. Yamara yose. Nose twese twayamaze mana. Neza numvishije. Numvishije ko ari umuntu neza ugeze nko muri Nyagataba. Mana amazi ngewe ndimo numva ari kureremba hano. Cyo kwereka njyewe. Nawe ngewe ndiza. Cyangwa game irangire. Oya ntirangire. Ikomeze. Ni wowe ugezweho. Oya. Aya ni round ya nyuma. Yewe. Umuntu keretse yida. Ni ugezweho. Yewe. Funga kamera papa. Ah. Yarangiye. Thank you guys. We love you guys. Sezera abantu neza. Yo guys. Turabashimiye cyane. Iyi game rwose yari isekeje. Nimba wayikunze utwandikire muri comment kugira ngo tubone indi courage yo kuzongera gutegura iyi content. Murakoze cyane.